yatanze ingabo nyinshi zipfa ku bwanyu, irabarinda igihe ibintu byabacaga hejuru, Imana yaraje irabarinda, izana imitaka yayo irabatwikira. Twongere tuyishimire, tuyikomere mu mashyi, koma amashyi menshi cyane. Shimira Imana yakurinze, shimira Imana yahaba. Abisirayeli bari mu buretwa mu Egiputa, abanyegiputa barabafashe babagiraho ijambo, babakoresha imirimo y'uburetwa. Uhereye none ahangaha ibyari bikugoye Imana ije kubigukuraho, bwa burwayi wari umaranye igihe, iki ni igihe Imana ije kubukuriraho. Bya bindi byari byagucanze Imana ije kubicangura, za mbaraga zaguteraga uhereye none ahangaha Imana iravuze ngo ntuzongera kubyumva mu izina. Wazamuye haleluya. Ibice 14, hanyuma turasoma umurongo wa 13 kugeza ku wa 15. Igitabo cya kabiri cya Mose cyitwa Kuva, ibice 14, umurongo wa 13 kugeza ku wa 15. Mose asubiza abantu ati, mwitinya mwihagararire gusa, murebe agakiza Uwiteka ari bubazanire uyu munsi, kuko abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka ari bubarwanirire, namwe mwicecekere. Uwiteka aboza Mose ati, niki gitumye unakira? Bwira Abisirayeli bakomeze bagende. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Nari mvuze ngo mwakire neza ijambo ry'Imana. Uyu mugoroba, mubyeyi, mupapa, musore uraha, mukobwa, mwana, wakire neza ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu. Dutere twese haleluya, twongere haleluya. Nakomeje kumva abantu bavanga Imana tuzanye nihe, tuzanye Imana ishobora byose yo mu gihugu cyo mu ijuru, ivuga ikaba yategeka bigakomera, imuri imisozi itabimenye, yahabaye cyagiye mu gihe byari bikomeye. Ejo bundi ahashize murabizi Imana yarabarinze, iyabarinze niyo tuje kubabwira. Abibutse ko yahabaye bavuze ngo amena. Abandi baragiye, twebwe turasigara, ariko turayishimiye yaraturinze. Abantu bayishimiye bazamura ibiganza, tuyihe icyubahiro. Yarahabaye mwa babyeyi mwe, yarahabaye mwa bakobwa mwe, yarahabaye mwa basore mwe. Turaranguruye muri uyu mujyi wanyu, muri iki gihugu cya Kongo, tuje kubibutsa ko Imana yabarinze. Yarabarinze abantu batabishaka, yarabarinze mu burwayi, yarabarinze igihe byari bikomeye. Haleluya. Yarinze igihugu cyanyu, yarinze abana banyu, yarinze ibyanyu. Iyo tuyishimire mwongere mwizamurire ibiganza. Haleluya, haleluya. Ariko hari abantu bibutse ko yabarinze ngo batere haleluya nk'ebyiri nibura. Hari abantu bibutse ko yabarinze ngo batere haleluya. Hari abantu yibutse ko yabarinze ngo batere haleluya. Twateye haleluya, tuyishimire. Yarahabaye abantu batabishaka, yarahabaye amahanga yahagurutse, ariko Imana iraza irabarinda. Dawidi yaravuze ngo uba mu rwihisho rwisumba byose, aravuga ngo azahama mu gicucu cyishobora byose. Hereza umuntu ikiganza mwegeranye, umubwire ngo ihabwe icyubahiro, yaraturinze Imana, ihabwe icyubahiro, yaraturinze. Yarabarinze bwoko bw'Imana, yarabarinze muri uyu muti. Haleluya. Harya bavuga muri komine, bavuga muri komine, bivuze mu mudugudu. Yarabarinze Rubaya, hano ni Rubaya harya, hano Rubaya Imana yarabarinze. Yatanze ingabo nyinshi zipfa ku bwanyu, irabarinda igihe ibintu byabacaga hejuru. Imana yaraje irabarinda, izana imitaka yayo irabatwikira. Twongere tuyishimire, tuyikomere mu mashyi, koma amashyi menshi cyane. Shimira Imana yakurinze, shimira Imana yahabaye, yarahabaye. Tera haleluya. Izina ryayo rihimbazwe, izina ryayo rihimbazwe. Yongeye kuvuga ngo mwihagararire gusa,
murebe agakiza uyu munsi Uwiteka ari bubazanire, kuko abanyegiputa mwabonye mutazongera kubabona ukundi. Imana ije gutabara, Imana iraserutse. Iyo mwabonye yongera igaruka ikore, yongera ihindura ibyanze guhinduka, yongera ibarwanirire mu izina. Haleluya. Yongera igaruke cyangwa ibyihorere. Imana yongera izibarinde mu izina ryayo, kandi shyira uburinzi kuri iki gihugu. Narivuze ngo kandi shyira uburinzi kuri iki gihugu n'abayobozi bacyo mu izina ryande. Haleluya. Mu izina rya Yesu. Kicyari gihe abanyegiputa Abisirayeli bari mu buretwa mu Egiputa. Abanyegiputa barabafashe babagiraho ijambo, babakoresha imirimo y'uburetwa. Uhereye none ahangaha ibyari bikugoye Imana ije kubigukuraho. Bwa burwayi wari umaranye igihe, iki ni igihe Imana ije kubukuriraho. Bya bindi byari byagucanze Imana ije kubicangura. Za mbaraga zaguteraga uhereye none ahangaha Imana iravuze ngo ntuzongera kubyumva mu izina. Wazamuye haleluya. Imana ibwira Mose, iramubwira ngo Mose, genda ujye mu Egiputa uvaneyo ubwoko bwanjye. Bibiliya ivuga iki? Igihe Mose yaragiye ngo agende abavanye mu Egiputa bagiye mu gihugu cy'i Kanani, bari mu nzira ngo bajya ku nyanja. Bageze ku nyanja, haleluya haleluya, bariza umuntu mwegeranye umumbarize ngo inyanja wari ugezeho urayizi? Narivuze ngo inyanja wari ugezeho urayizi? Inyanja wari ugezeho urayizi? Abantu bari bakwijunditse, abantu bari baguhagurukiye, abanzi bari baje, ariko uhereye nonaha Imana igiye gushyiraho iherezo. Ariko uhereye nonaha Imana iratabaye. Ariko uhereye nonaha igiye gushyira mu mahoro abo bacuniraga ingoni mu izina rya Zamura. Haleluya. Shimwe mwa, shimwe mwa. Bibiliya ivuga ngo bafata akayira baragenda. Bageze ku nyanja, inyuma ngo hari ingabo, hirya no hino hari imisozi, imbere hari inyanja. Singanzwe n'ibikugose, singanzwe n'ababahagurukiye, ahubwo icyo Imana yadutumye ngo ije gushyira amahoro mu bantu bayo. Imana iratabaye, Imana iraserutse, Imana ije gukora, Imana ije Zamura. Haleluya. Ela sile bonne anse de ta dafashijwe pe. Iki ni igihe Imana ije gukora, iki ni igihe Imana igiye kwigaragaza, iki ni igihe Imana igiye kubarwanirira, iki ni igihe ije gukuraho igisuzuguriro, iki ni igihe ije kubakura ku gihe mumaze kirekire muzenguruka umusozi. Iki ni igihe Imana yarakotika de bonne sire dro. Twavuze ngo amena. Abantu bumva igiye kubarwanirira bakongera bagatera haleluya. Mubyemere cyangwa mubireke, mubyemere cyangwa murorere, Imana dukorera irihagije. Yimura imisozi itabimenye, yica imigambi y'incakura kugira ngo haleluya amaboko yazo adasohoza ibyo yagambiriye. Haleluya haleluya. Bageze ku nyanja, Mose baramwitotombera.